muri ya nyandiko ndende cyane tumaze iminsi dusoma mu ruhererekane rw'ibiganiro twise ubwiru bw'ubwicanyi. Twageze ku mutwe wayo wa gatatu, umutwe wiswe uruhare rukomeye rw'abantu bamwe bari mu butegetsi muri leta mu bwicanyi no gukora genocide yakora Abatutsi muri prefecture bavukagamo. Ni uruhare rw'abategetsi bo muri gouvernement n'abandi bakomeye bari Kigali, ariko bakajya bagira uruhare mu bwicanyi bw'ama prefecture cyangwa uduce bavukamo. Uyu ni umutwe wa gatatu, tugeze kuri paji ya 340. Hagataho twasimbutse paji zitari nkeya zirimo uburyo genocide yakora Abatutsi yagiye ikorwa mu bice bitandukanye mu makomini muri za prefecture n'ahandi. Gusa ariko nanone ibi nabyo dushobora kuzabona umwanya tukabigarukaho. Ariko kugaruka kuri abategetsi bakomeye bagiye bagira uruhare mu bwicanyi mu bice baturukamo ni ikintu cy'ingenzi cyane kigaragaza uburyo leta yagize uruhare ndetse igakoresha n'abari muri leta cyangwa se abategetsi ubwabo mu bwicanyi bwakora Abatutsi mu 1994. Reka mbirambure neza, turahera ku ruhare rwa ministre Nzabonimana Kariste mu irimburwa ry'Abatutsi muri Gitarama. Tubahaye ikaze. Iyi nzu yubatswe mu mwaka w'1907, ubu imaze imyaka 117 ikoreshwa kandi ibereye ijisho. Kugira ngo inzu irame gutya kandi ikomeze gusa neza, ntabwo biterwa gusa n'ibikoresho by'umwimerere byubakije inzu, binaterwa n'ukuntu inzu ifashwe umunsi ku wundi. Wenda inzu yawe ntabwo icungwa kinyamwuga, bikanatuma itakwinjiriza amafaranga uko byifuza. Wihangayika, gana inzobere zo muri Sun Plus Estate Group, noneho bagufashe guhitamo neza abapanga ibizewe, bakurikirane ubwishyu bw'amazu yawe, bagufashe gusanisha ibyangiritse no kugwara raporo y'icyabaye ku nzu yawe mu gihe cyose ubikeneye. Byitwa property management. Abifuza kugura no kugurisha amazu, ibibanza hamwe n'imodoka kimwe no kubikodesha byose, Sun Plus Estate Group baraho ngo batange iyo service. Banatanga ubujyanama ku ishoramari ry'abantu ubu bwoko bw'ishoramari. Korana nabo amezi atandatu baguhe promotion y'ukwezi kundi kwa karindwi k'ubuntu. None abazanira umukiriya baraguha amafaranga ya komisiyo. Bandikire cyangwa ubahamagare kuri 0780 72 72 0 7. Iyi nimero iri no kuri WhatsApp. Wanasura website yabo www.sunplusestate.com. Social media zabo ni Facebook, Instagram, Twitter, YouTube na LinkedIn. Hose ni Sun Plus Estate Group. Uyu mugabo witwa Calixte Nzabonimana bivugwa ko yinjije urubyiruko mu mutwe nterahamwe, anazifasha guhabwa imyitozo. Yari ministre w'urubyiruko akaba na president wa MRND muri prefecture ya Gitarama. Uyu yagize uruhare runini cyane mu kwinjiza urubyiruko mu mutwe w'interahamwe, kuzishakira imyitozo, kuzintwaro no kuzishikariza kwanga Abatutsi muri prefecture ya Gitarama no mu gihugu hose. Nyuma hagati y'ukwezi kwa kane kugera mu kwezi kwa karindwi kw'1994, uyu mugabo yategetse interahamwe kwica Abatutsi mu buryo butaziguye. Mu kwezi kwa gatanu kw'1994, ministre Nzabonimana Calixte warushinzwe urubyiruko hamwe na Jean Kambanda wari ministre w'intebe baremye batayo y'abicanyi yiswe Ndiza. Yarigizwe n'abasirikare hamwe n'interahamwe muri segiteri ya Kibangu, komini Nyakabanda. Batanga imbunda banabwira abaturage ko izo mbunda ari zo kwica Abatutsi gutyo nyine. Iyo batayo yahise itsemba Abatutsi bari bararokotse ubundi bwicanyi bwarimo bakorerwa. Nzabonimana yanahaye abo bicanyi imyenda n'ingofero byabarangaga, abahereza amabendera ya MRND n'imbunda. Ku itariki ya 15 y'ukwezi kwa gatanu kw'1994, Calixte Nzabonimana ari kumwe na Majoro Jean Damascene ukurikiye Yezu wari uyoboye autodefense civile muri Gitarama, yayoboye inama muri serire ya Ruhango, segiteri Nyamagana, komini Tambwe, prefecture ya Gitarama. Bashyiraho komite idasanzwe muri iyo komine. Abatutsi benshi bafatiwe kuri za bariyeri zari ku mihanda barimo Nyabugaju, Ruheza Mihigo na Langwida, bishwe bitegetswe n'iyo komite yari yatowe. Mu gihe komite yari imaze gutangira gukora, Abatutsi barafatwaga bakajyanwa ku biro bya za komine, cyane cyane kuri komini Tambwe, aho bicwaga bakajugunywa mu mwobo. Calixte Nzabonimana kandi yahinduye inzu ye indiri y'ubwicanyi, bakanateraniramo bagakoreramo n'inama. Iyi nyandiko igaragaza yuko hagati y'itariki 8 n'iya 12 y'ukwezi kwa kane mu 1994 handitsemo ko ngo Nzabonimana yakoranije mu nzu ye yabagamo muri segiteri ya Kavumu, ashyiramo abicanyi muri segiteri ya Kavumu hamwe n'amahembe komini Nyabikenke.
yabasabye kwica Abatutsi, abasobanurira yuko abateye u Rwanda ari Abatutsi kandi ko kubatsinda byasaba kwica Abatutsi bari mu gihugu imbere. Ngo yanababwiye yuko batagomba kureka inyenzi z'imbere mu gihugu ngo zifashe izo hanze. Niyo mpamvu ngo byari ngombwa kuzica. Yashakaga kuvuga kwica Abatutsi. Mu nyandiko kandi handitsemo ko ku itariki ya 8 cyangwa iya 9 y'ukwezi kwa 4 1994 hagati ya saa 9 na saa 11, Minisa Nzabonimana yafashe ijambo imbere y'intera hamwe muri serire ya Gasenyi segiteri Kagina komini Nyabikenke muri prefecture ya Gitarama, abashishikariza kwica abaturanyi babo b'Abatutsi. Nanone ku ya 9 y'ukwezi kwa 4 1994 hagati ya saa 11 na saa 12 z'umugoroba, Minisa Nzabonimana yayoboye indi nama muri serire ya Kigali segiteri Kavumu muri komini Nyabikenke. Itariki nanone ya 10 y'ukwezi kwa 4 1994 hagati ya saa 3 na saa 4, Minisa Nzabonimana yari kutuduka duto ducururizwaho twa Kavumu segiteri Gatovu komini Nyabikenke. Nyuma hagati ya saa 11 na hagana saa 12 z'umugoroba ngo ari kutundi tuduka twa Gasenyi segiteri Kagina komini Nyabikenke. Nubundi atanga ayo mabwiriza, Nzabonimana Kalixi yatanze intwaro ategeka kwica Abatutsi. Ni itariki ya 8 y'ukwezi kwa 4 1994. Minisa Nzabonimana yayoboye inama imwe mu rugo asaba bayitabiriye guhorera urupfu rwa Perezida Habyarimana, anabaha intwaro zirimo imbunda eshatu yahaye Interahamwe. Nzabonimana yabwiye abaturage b'abasivili b'Abahutu ko bagomba gukoresha imbunda n'intwaro gakondo mu kwica Abatutsi mbere yo kurya inka zabo. Yavuze yuko azatanga izindi ntwaro, anasaba abakeneye intwaro za gakondo kuza iwe mu rugo ngo azibahe. Yavuze yuko izo ntwaro azazijyana handi niba abaturage batazikoresheje. Ku itariki ya 11 y'ukwezi kwa 4 1994, Abatutsi bari barahungiye kuri kiliziya ya Ntarabana bahavanwe n'Interahamwe zagiye kubikira kuri Nyabarongo, byategetswe na Minisitiri w'Urubyiruko Kalixi Nzabonimana. Mu gihe abo Batutsi bari bari mu nzira zijya Nyabarongo kwicirwayo, Nzabonimana yarakomeje gutanga intwaro. Abantu bamwe muri izo mpunzi z'Abatutsi zashoboye gucika ubwo bwicanyi, babashije guhungira i Kabgayi ahari abandi Batutsi benshi bahigwaga. Ku itariki ya 12 y'ukwezi kwa 4 1994 muri komini ya Nyabikenke, Minisitiri w'Urubyiruko Kalixi Nzabonimana nanone yateguye imyitozo ya gisirikare ategeka Interahamwe kuyitabira no kuyikurikira. Imyitozo ya gisirikare yatanzwe n'umujandara umukomoka muri Musasa. Kalixi Nzabonimana yatangarije abitabiriye iyo myitozo ko Abatutsi ari abanzi b'u Rwanda, bikaba ari ngombwa kubakuraho ndetse burundu. Muri uwo mugoroba Abatutsi benshi biciwe igitovu n'Ikavumu bishwe n'Interahamwe. Mu bishwe harimo akizanye n'abana be babiri, Epimake Sehinda n'umuryango we na Sezirahiga n'umuryango we. Itariki ya 15 y'ukwezi kwa 4 1994 ku tuduka twa Butare segiteri Rutongo komini ya Rutobwe prefecture ya Gitarama, Minisa Nzabonimana yafashe ijambo imbere y'abantu benshi baraho, abwira Abahutu yuko bagomba kwica inyenzi zose kandi bakazimaraho kubera ko harimo n'ibyitso by'inyenzi. Ngo bagombaga kubica barangiza bagafata imirima yabo n'ibindi bintu byabo bisigaye. Yababwiye kandi no muri bo aho bahagaze harimo Abatutsi batagomba kubacika. Nzabonimana yahise asaba abasirikare n'abaturage gufata Abatutsi baraho. Nyuma y'iyo nama Abatutsi benshi bishwe n'abicanyi barimo Interahamwe, abasirikare n'abasivili b'Abahutu. Mu kubashishikariza kwica, yahaye abari bahari inzoga y'urwagwa, abasaba kwica Umututsi wese waba urimo. Nzabonimana yaraherekejwe n'abajandarume na sous-préfet wa Ruhango. Abatutsi benshi barishwe uwo munsi barimo Speciose Karuhongo, Jeanne Ugeneza ndetse na Gabriel Kanimba. Abicanyi barimo Vincent Karegeya, Ruhunga Sipiriani, Jerome Mushimungunga, Munyura Batware, Sebagande, Emile Munyemana na Prosperi Hategekimana. Abongabo bose bari mu bantu bakoze ibyaha bya Jenoside nk'uko byanditse muri inyandiko. Handitsemo kandi yuko Nzabonimana yakurikiranye ikabgayi Abatutsi bari barakutse ubwicanyi bwo muri Nyabikenke. Ku itariki ya 16 y'ukwezi kwa 4 1994, uyu Nzabonimana yagiye ikabgayi gushakisha Abatutsi b'Inyabikenke bahungiyeyo ngo kwari kugira ngo ashobore kubica. Nzabonimana
yabasabye gusubira iwabo abizeza yuko amahoro yagarutse. Nyamara uwo munsi muri komini Nyabikenke akoresheje icyuma kirangurura amajwi, Nzabonimana yari yahamagariye gutsemba Abatutsi ba nyuma bari bahasigaye. Nzabonimana yikomye cyane burugumestre Jean-Marie Vianney Moranzi utaritabiraga bihagije ubwicanyi. Uyu Nzabonimana yaje no kujya muri komini ya Rutobwe arekuza abantu bari bafungiye kuba barisha Abatutsi. Nyuma abo bantu bishe abandi Batutsi bagenda bigamba yuko Nzabonimana yabahaye ububasha bwo kwica nyuma yo kubafungura. Mu nama y'Imurambi, ministre Nzabonimana yategize kwica ba burugumestre n'abandi bayobozi mu nzego z'ibanze barwanyaga iyicwa ry'Abatutsi. Ni ku itariki ya 18 y'ukwezi kwa kane muri 1994, Nzabonimana Jean Kambanda n'abandi ba ministre bari muri guverinoma y'abatabazi barimo Prosper Mugiraneza bahamagaje inama ikaze hitabiriwe na ba burugumestre ba za komini zo muri Gitarama. Muri iyo nama Nzabonimana ategetse kwica ba burugumestre n'abandi bayobozi b'inzego z'ibanze barwanyaga iyicwa ry'Abatutsi. Nyuma gato y'iyo nama, burugumestre wa komine Mugina Karisa Ndagijimana n'abakonseye babiri ba komini Nyamabuye Bernard Twagira Umukiza wasegiteri Ruri na Martin Gasigwa wasegiteri Musiba bishwe n'abahutu b'abasivili b'interahamwe. Nzabonimana kandi yikomye bamwe muri ba burugumestre abarega kudashyigikira bihagije iyicwa ry'Abatutsi, ababurira yuko bashobora gusimburwa n'interahamwe. Mu yindi nama yo mu Ruhango segiteri ya Nyamagana komini Tambwe prefecture ya Gitarama, Karikste Nzabonimana na Jerome bica mu mpaka bavuze yuko Abatutsi bagombaga kwicwa kandi Abahutu bakaba bataragombaga kwerekana yuko babakunze ngo bagirire impuhwe. Nyuma y'iyo nama, komite z'umutekano zigizwe n'interahamwe bo muri serire ya Ruhango bayogoje ako karere bica Abatutsi. Nzabonimana yavugaga yuko umwanzi ari Umututsi washoje intambara atera turutse muri Uganda, asobanura yuko Abahutu bose birengagije ishyaka rya politiki babereye abayoboke bagomba gushyira hamwe mu kurwanya umwanzi. Nyuma y'iyo nama, zabariye zitandukanye zashyizwe ku mihanda, Abatutsi bazinyuragaho batangira kwicwa abandi bicirwa mu nzu zabo. Uyu mugabo kandi yategetse gusenya amazu y'Abatutsi bishwe kugira ngo bahije ibimenyetso bya Jenoside. Hagati y'ukwezi kwa gatanu n'ukwezi kwa gatandatu k'1994, ministre Nzabonimana yagiye muri komini Masango ategeka interahamwe gusenya amazu yose yasizwe n'Abatutsi bakayasimbuza ibihingwa kugira ngo bahishe ibimenyetso by'ubwicanyi bwakorewe Abatutsi. Burugumestre Esidras Impamo wari waratsembye Abatutsi b'i Masango yavuze yuko hari komisiyo mpuzamahanga yashyizweho kugira ngo iperereze ku bwicanyi bwakorewe mu Rwanda, bityo bikaba byari ngombwa gusibanganya ibimenyetso byose by'ubwicanyi. Nzabonimana yasabye yuko ibyo bintu bikorwa byihuse. Karikse Nzabonimana yarongeye akora nkabyo muri komini ya Nyamabuye. Yagiye ku biro bya komini Nyamabuye asaba Abahutu b'abasivili yahasanze gusenya inzu y'Umututsi wishwe bagasiba ibimenyetso byose kugira ngo hagize uperereza icy'Abatutsi babaye ntazakimenye. Uyu Karikse Nzabonimana yahamijwe icyaha cya Jenoside n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriho u Rwanda hiyarusha anishwa igifungo cya burundu. Undi nanone mu bategetsi bakomeye cyane muri leta y'abatabazi wagize uruhare mu bwicanyi bw'ahanakomoka ni Madame Pauline Nyiramasuhuko. Ibingibi tubisanga kuri paji ya 344, ni igice cya gatatu agace gato ka kabiri. Bati Nyiramasuhuko Pauline mwishyirwa mu bikorwa rya politiki yo gutsemba Abatutsi hakoreshejwe ikiswe auto defense civile muri prefecture avukamo ya Butare. Politiki yo gutsemba Abatutsi yiswe kugarura umutekano na guverinoma y'abatabazi. Iyi guverinoma y'abatabazi yashyizeho politiki yo gutsemba Abatutsi ariko bayita kugarura umutekano. Kuri guverinoma ya Jean Kambanda byari bivuze kwica Abatutsi bose. Kugarura umutekano yari nka slang cyangwa se imvugo yakoreshwaga. Iyo guverinoma yashakaga ikoresheje uburyo bwose kugenzura ubwicanyi kugira ngo bukorwe hakurikijwe gahunda yateguwe neza na guverinoma. Buri prefecture yari ishinzwe ministre wayishyiriweho kugenzura ubwicanyi nyine niba bukorwa uko byateganyijwe kubahirijwe amabwiriza yatanzwe na guverinoma y'abatabazi. Ministre Nyiramasuhuko Pauline we yarashinzwe prefecture yavukagamo ya Butare. Buri ministeri
yagomba kumvisha abaturage ingamba zose zari zihari zigamije gutsemba abatutsi zashyizwe na guverinoma. Diskuru zabwirwaga abaturage byari mu rwego rwo kugarura umutekano muri Butare, ariko zibashishikariza kwica abatutsi kugira ngo umutekano ugaruke mu gihugu hose. Madame Pauline Nyiramasuhuko yashinzwe gutsemba abatutsi mu bice akomokamo bya Butare. Yagize uruhare runini cyane mu ishyirwa mu bikorwa by'uyu mugambi wa genocide mu cyahoze ari Butare. Nyiramasuhuko Pauline yavutse mu 1946, avukira muri serire ya Rugara muri segiteri Ndora muri komini Ndora prefecture ya Butare, ubu ni muri Gisagara. Mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi, yari ministre w'umuryango n'iterambere ry'umugore muri guverinoma y'abatabazi yarewe na Jean Kambanda. Nyiramasuhuko yitabiriye inama zose za guverinoma y'abatabazi iyobowe na Jean Kambanda. Inama zateranye hagati y'itariki ya 9 y'ukwezi kwa 4 n'itariki ya 14 y'ukwezi kwa 7 mu 1994. Itariki ya 7 y'ukwezi kwa 5 mu 1994, Pauline yitabiriye inama y'abaministre yateraniye imurambi yigaga ku bya defense civile, bivuze kwitabara kw'abaturage. Iyo gahunda ya defense civile ya guverinoma y'abicanyi yari kimwe mu bigize ingamba zo gutsemba abatutsi. Hateranye inama nyinshi cyane za guverinoma I Kigali, Gitarama na Gisenyi, kandi buri gihe cyose abaministre barimo Nyiramasuhuko bamenyeshwaga aho ubwicanyi bwakorwaga abatutsi bwari bugeze. Muri izo nama abaministre basabye ko bahabwa intwaro zo kujya guha abaturage mu prefecture bakomokamo cyangwa bashinzwe mu rwego rwo kwihutisha iyicwa ry'abatutsi. Muri izo nama guverinoma y'abatabazi yashyize amabwiriza yahaye abaprefe n'ababurugumestre, kandi yagomba kubahirizwa n'abaturage kugira ngo hose mu gihugu genocide ikorwe byihuse. Nyiramasuhuko yari mu baminisitiri bafite imbaraga cyane muri ubu bwicanyi, kandi wakurikiranaga hafi ibyemezo bijyanye no gutsemba abatutsi. Nyiramasuhuko yandikaga muri agenda ye ibijyanye na gahunda yo gutsemba abatutsi bo babyitaga kugarura umutekano. Yandikaga gahunda zose zo gutsemba abatutsi muri agenda ye. Yaje no kubonwa n'urukiko mpuzamahanga mpanabya rwashyiriweho u Rwanda yarusha. Mu isakoshi ye hagendanaga habaga harimo iyo agenda. Iyo gahunda yerekanaga itegurwa ry'ubwicanyi bwibasiraga abatutsi muri rusange, ariko ikanasobanura uruhare rwe by'umwihariko nka Nyiramasuhuko nyine yandika ibyavugaga mu nama za guverinoma y'abatabazi kugira ngo azabone uko abishyira mu bikorwa muri prefecture ya Butare. Iyo agenda yabonwe n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha yerekanaga ikorwa ry'ubwicanyi muri rusange n'uruhare rwa guverinoma y'abicanyi. Iyo agenda ni icyemezo cyanditse cy'itegurwa rya genocide yakorewe abatutsi ryakozwe na MRND na CDR n'andi mashyaka yarabumbiye muri Hutu Power. Iyo agenda yerekana kandi yuko guhera mu kwezi kwa 4 kugera mu kwa 7 1994 guverinoma y'abatabazi yowe na Jean Kambanda ariyo yafashe ibyemezo byose byari bijyanye n'umugambi wo gutsemba abatutsi. Ku itariki ya 21 y'ukwezi kwa 4 mu 1994, Nyiramasuhuko Pauline yicije abatutsi muri IRST, ikigo cy'ubushakashatsi cyari I Butare kegamiye kuri kaminuza. Nyiramasuhuko yashyirishijeho za bariyeri nyinshi cyane mu mujyi wa Butare zakoreshwaga mu guhiga abatutsi no kubica. Umuhungu we Shalom ntaho bari. Yayogoje prefecture ya Butare yose ahiga abatutsi. Iyo yamaraga kumenya aho abatutsi babaga bari, Nyiramasuhuko n'umuhungu we babavanaga ahantu bari bakabajyana aho bagomba kwicirwa. Nyiramasuhuko yategetse interahamwe zari kuri za bariyeri kubajyana aho abandi batutsi bari cyangwa aho abandi biciwe. Mu nyandiko z'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha hagaragaramo yuko Nyiramasuhuko yitaga abatutsi umwanda. Umunsi umwe imbere y'ibiro bya prefecture ya Butare ari kumwe na prefet Sylvain Sabimana, Nyiramasuhuko ngo yavuganye uburakari ishima mu mutwe. Aravuga ati hano hantu hari umwanda haranuka, uyu mwanda ugomba kuhava, ningaruka nsanga uyu mwanda wahavuye. Icyo gihe ngo Nyiramasuhuko yavugaga abatutsi bari bahahungiye bari mu kibuga cya prefecture ari nawe yitaga umwanda. Sabimana yahise asaba interahamwe n'abasirikare kuhavana izo mpunzi z'abatutsi bakabategeka kuguma inyuma y'ibiro bya prefecture ku manywa. Izo mpunzi zari kuri prefecture ngo zarakubitwaga na mbere y'uko zicwa. Nyiramasuhuko yategetse kwimura impunzi z'abatutsi kugira ngo zicwe.
yagarutse ku biro bya prefecture asaba Perfin Sabimana guhamagaza inama y'ababurugumestre ba prefecture ya Butare kugira ngo abasabe kwimura impunzi zose zari kuri komini ziturukamo. Ibi byarakozwe rero nyuma abatutsi bari mu rwa batangira kwicwa. Guhera mu kwezi kwa kane kw'1994 hari bariyeri yashyizwe kuri hoteli Ihuriro yari hafi yaho Nyiramasuhuko na ntaho bari batuye. Iyo hoteli kandi yateraniragamo abicanyi bategura genocide. Nyiramasuhuko n'intera hamwe bateraniye kenshi muri hoteli Ihuriro mu nama zategura gashyirwa mu bikorwa ry'ubwicanyi muri Butare. Intera hamwe n'abasirikare bakoresha iyo bariyeri kugira ngo bafatire abatutsi bajye kubica. Urugero rutangwa muri inyandiko ni urw'itariki ya 21 y'ukwezi kwa kane kw'1994. Umututsi witwa Leopold Ruvura Jabo yiciwe hafi ya hoteli Ihuriro bitegetswe na Nyiramasuhuko na ntaho bari. Uyu mugore kandi yategetse interahamwe gutwara abagore b'Abatutsikazi bakajya kubafata ku ngufu mbere y'uko babica. N'ubundi kuri iyo bariyeri yari imbere ya hoteli Ihuriro, abagore n'abakobwa b'Abatutsikazi bajyanwaga n'interahamwe zikabafata ku ngufu mbere yo kubica nk'uko byari byarategetswe na Nyiramasuhuko. Iyo politiki yo gufata ku ngufu Abatutsikazi yakoreshejwe cyane na Nyiramasuhuko mu mujyi wa Butare irazwi. Gufata ku ngufu Abatutsikazi byakoreshejwe nk'intwaro ya genocide muri gahunda rusange yo gutsemba Abatutsi no kubatesha agaciro mbere y'uko batsembwa. Nyiramasuhuko yashishikarizaga intera hamwe ndetse n'umuhungu we gufata ku ngufu Abatutsikazi. Uyu mugore kandi yategetse kwica impunzi z'Abatutsi zari kuri ER. Nyuma y'uko Nyiramasuhuko na ntaho bari bicisha impunzi z'Abatutsi zari kuri prefecture ya Butare hagati y'itariki ya 19 y'ukwezi kwa kane kugera mu mpera z'ukwezi kwa Nyakanga mu 1994, abarokotse ubwo bwicanyi bajyanywe mu bice binyuranye bya prefecture kwicirwayo nko mu gashyamba kari hafi ya ER aho Abatutsi bishwe urubozo mbere yo kwicwa bya burundu. Nyiramasuhuko yamijwe icyaha cya genocide agatirwa igihano cy'igifungo cya burundu mu rwego rwa mbere, ariko mu bujurire igihano cyaragabanijwe akatirwa gufungwa imyaka 47. Umuhungu we Sharomo ntaho bari yakatiwe gufungwa imyaka 47 kimwe na nyina. Mu gace kazakurikiraho tuzareba noneho uruhare rwa ministre Karemera Edouard mu ishyirwa mu bikorwa rya politiki yo gutsemba Abatutsi muri prefecture avukamo ya Kibuye. Mivuriro Ever Life nahivurije umwijima, mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye, bankoraho riraka n'abahanga pe. Mu bijyanye n'iterambere turirimba, abahanga bemeza yuko igishoro cya mbere dufite ari ubuzima buzira umuze. Kuba tubyuka tukinanura tukajya mu kazi gushakisha amafaranga n'ubutunzi, byose tubikesha kugira ubuzima bwiza. Kubera iyo mpamvu ivuriro Ever Life rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe ryahisemo kukwegereza ubuvuzi bukoreshejwe imiti yo mu bimera. 100% by'imiti yose ikozwe mu bimera biboneka hirya no hino, bikayungururwa neza bigashyirwa mu dupaki n'amacupa byabugenewe. Bavura indwara zinyuranye zirimo umwijima, gufasha abarwaye diyabete, sinezite, kuringaniza imisemburo yanatuma abantu benshi babura urubyaro, gutakaza ubushake bw'amafunguro apeti, amara, asima, ububabare, indwara z'uruhu, ariko bakagira n'umwihariko wo gufasha abantu bashaka kuva ku biyobyabwenge. Mu gihe wizeye yuko ibimera bishobora kugukiza indwara urwaye, gana muganga muri Ever Life, umutekerereze uko urwaye kose ubundi agufashe, cyangwa se umuhamagare kuri 07/78/27/30. Iyo muganga amaze kumenya uko urwaye, umutashobora kugusangisha aho waba uri hose mu Rwanda cyangwa mu mahanga, kubera yuko Ever Life ikorana na DHL. Ikaze muri Ever Life. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike, bandangiye ivuriro Ever Life ndarigana baramfasha, icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension, ubu ngubu ni muzima. Mu 2012 ubwo hatangiraga ishuri rya IBTC Film and Design School ryigisha gufata amashusho, gufotora no gukora film, ntawatekerezaga ko byagera aha ngaha hose.
ubu abari sohotsemo bayoboye uruganda rw'amashusho aha mu Rwanda no muri East Africa n'abakozi b'ama televiziyo ni barwiyemeza mirimo bafite n'ibindi byinshi bakora abangabo bose bigaga bicaye mu ishuri imbere ya mwarimu ubu noneho IBTC Film and Design School yabise ku rundi rwego iri kwigisha benshi vuba kandi neza kurusha mbere impamvu nuko ubakoresha ikoranabuhanga ryo kwigisha kuri internet online dore ikintu ukora hamagara kuri 078854 332 cyangwa 078854 332 cyangwa unabandikiye kuri WhatsApp kuri izi nimero zombi bakubwire uko wishyura amafaranga y'ishuri ukimara kwishyura bagohereza link ya Google Classroom ahasigaye ufate amasomo yicari iwawe cyangwa mu kazi wambaye za ecouteur bakwigisha buri bwoko bwose bwa za software bakoresha mu majwi n'amashusho bakwigisha kandi gukoresha camera mu buryo bwose wanasura urubuga rwabo rwa wa3academyibtcfilmschool.ac.rw